Ese wigeze wibaza uburyo wasobanura filime ukoresheje telefoni yawe, ikaza imeze neza, ifite quality nk'iza Rock Junior ndetse n'abandi basobanuzi ba filime? Muri iyi video nicyo ngiye kukwereka, uburyo ushobora kuba wabikora ukoresheje telefoni yawe gusa. Tuguhaye ikaze kuri iyi channel. Nimba ari ubwa mbere wageze, kora subscribe, like, share na comment, wibuke gufungura inzogera kugira ngo utazacikwa na video nziza tukugeza. Niba ari ikibazo cyangwa se igitekerezo ufite, ubyandika muri comment tukagufasha. Icyo usabwa rero kugira ngo umenye uburyo wasobanura filimi neza ni ukubana natwe kuva ino video itangiye kugeza irangiye, maze ukareba uburyo ushobora kuba wabikora, maze ukazamura social media zawe, zaba YouTube, Facebook, Instagram, TikTok ndetse n'izindi. Okay guys, uburyo rero bikora, uraza ufungure telefoni yawe, uze urebe kuri Play Store cyangwa se App Store, uyikandeho. Nurangiza urahita uza hano muri search, hano natunze agaflèche usanzwe usearchingira application, urakandaho gutya, ubundi usearchinga application bita Video Maker. Video Maker nka kuno nabyanditse. Nurangiza ukore search, barakwereka ama application menshi, ariko wowe uza ugahitamo n'iyi ngiyi ngiye kukwereka, iyi natunzeho uduflèche tubiri, iyi nashyize mu gataburo. Urayikandaho gutya, noneho baraza guhita bayikwereka gutya nk'uko iri kugaragara. Baraza kukubwira install nimba wowe udasanzwe uyikoresha, ariko jye bari kumbwira open kuko usanzwe nyikoresha. Hanyuma numara gukora install cyangwa se download, yamaze kugera muri telefoni yawe, uraza ukande kuri open. Numara gukanda open, utegereze irahita ifunguka. Nimara gufunguka, hano baraza kukwereka features nyinshi zitandukanye, ariko iyo turiza gukoresha ni imwe. Bari kutwereka enhancer, bakatwereka caption, bakatwereka AI art, recorder, camera ndetse na explorer. Wowe icyo uza ugakora, uraza ukande hano handitse ngo caption. Ni iyi ngiyi feature ya kangahe? Ya kabiri, iyi natunzeho uduflèche tubiri. Kuri caption uraza ukande gutya. Numara gukandaho, urahita ugera muri gallery yawe. Numara kugera muri gallery yawe, urahita uhitamo video cyangwa se filime ugiye gusobanura. Tuvuge urugero ko ari iyi ngiyi natunzeho uduflèche tubiri, ko ariyo ngiye guhitamo, ndaza nyikandeho. Nimara kuyikandaho, barahita baza bambwire kuba nakomeza. Iyo wibeshye ugakanda kuri utariyo, ukanda hano kuri delete, ariko kuko njye nakanze kuri iyo, ndakanda kuri kano kantu natunze uduflèche tubiri. Nimara gukandaho gutya, ndahita nungukira ahantu hameze gutya. Ikintu uza ugakora, urahita uza ukanda hano handitse ngo unlock 1 minute, hano natunze agaflèche, ukandeho gutya, ubundi utegereze biranze biloadinge. Hanyuma uraza gutungukira ahantu hameze gutya. Numara kuhatungukira rero, urabona ko video yacu yamaze kugeramo, tugiye kuba twatangira kugira gute? Kuyeditinga. Ubona ko ari filimi yacu, tugiye kuba twayisobanura, ngira ngo uri kuyibona. Hanyuma ikintu uza ugakora, uraza ugakanda hano natunze agaflèche, aha kuri edit, kugira ngo editinge neza, ukandaho gutya, ubundi ugahita ugera muri zino features zose ziri hano amagana hepfo. Ushobora kuba wakongeramo na music, ukaba washyiramo text, ndetse ukayeditinga neza, filimi yawe ikaza imeze neza. Hanyuma rero, kugira ngo filimi yacu, reka tube twayifungura wumve. Wenda ni agashort nafashe nakoze, namwe nshobora kuzabireka uko mwagakora nimba mubishaka, mukamenya uburyo bikorwa. Aka nako nakoze kugira ngo nkifashishe nkwereke nk'uburyo ushobora kuba wasobanura filimi yawe. Nawe niba ubishaka, wandike muri comment, nzakwereka uburyo ushobora kuba wabikora, ndetse nawe ukaba wakitegurira filimi yawe ya nyayo. Hanyuma rero, kugira ngo editinge, uraza, kugira ngo tuze kuba twagabanya ijwi ry'iyi filimi yacu, tugiye kugabanya ijwi kugira ngo ijwi ryacu zize kumvikanamo. Ukuntu bikora rero, uraza scrollinga, uza hano iburyo, urebe hano hantu handitse ngo volume, ureba kuri volume. Reka turebe, uraza urebe kuri volume, dore ni iyi ngiyi iriho akantu kameze nka mikoro, hano natunze agaflèche. Uhita ukanda kuri volume, urabona ahantu igarukira, hanyuma uraza hano uyisubize inyuma, wenda uyigarukirize nk'ahangaha, ubundi uhite ukanda kuri kano kantu ka V. Aka ngaka natunze agaflèche, uhita uyikandaho gutya. Hanyuma rero tugiye kumva ijwi ryacu ko ryamaze kuba ryagabanuka muri iyi filimi yacu tugiye gusobanura. Wenda nongere voice. Urumva ko ryagabanutse, hanyuma ushaka no kuba warikuramo cyangwa se kurigabanya neza burundu, ukanda nanone kuri volume, ukaza ukagarukiriza nk'aha ngaha, warangiza ugakanda kuri OK. Hanyuma kugira ngo noneho usobanure, utangire gusobanura gushyiramo code yawe, uraza uze kuri kano kantu ka record, ko kurikodinga kugira ngo usobanure filimi yawe neza. Uraza kuri kano kantu natunze uduflèche tubiri ka record, ugakandeho gutya. Numara kugakandaho, uri kubona hano hantu hari akandi kantu k'umutuku, aka ngaka niko ukanda ugatangira kurikodinga cyangwa se gusobanura filimi yawe. Hanyuma rero reka ngiye gusa nk'uyisobanura, ubwo ngiye gukanda ubundi nkore record nyisobanure, nze kumva ko ijwi ryanjye ryaba ryagiye muri videwo. Urakahita ukanda kuri continue, hanyuma reka noneho nyirikodinge twumve. Reka turebe uko bimeze. Nyuma warangiza kurikodinga, uhita ukanda hano kuri kano kantu ka V iyo ubishaka. Uramutse ushaka kuba wasubiramo, ukanda hano kuri delete, ugasiba iyo record yawe, ukongera ukarikodinga bundi bushya. Ariko iyo wamaze kuyirikodinga neza wayemeye, uraza ugakanda hano kuri V natunze uduflèche tubiri, ugakandaho gutya. Hanyuma reka twumve noneho ijwi ryacu ryari ryagiyemo. Reka turebe umusore ahita yurira hejuru, ahita agenda ku gisimba, ntabwo tuzi ikimujyanye. Ok, ngira ngo bamaze kuryumva ijwi ryanjye umaze kurikodinga mu kanya, bamaze kuryumva. Ni gutya ushobora kuba wasobanura filimi yawe. Hanyuma iyo ushaka kutugeza muri telefoni yawe kugira ngo uyauploadinge kuri social media zawe, wamaze kubikora neza, uraza ugakanda hano hejuru kano kantu ka download, kano natunze agaflèche. Ushobora no kuba wayeditinga ukongeramo amatext, ukaza hano handitse text, hari inyuguti nini cyane ya T, iyi ngiyi natunze agaflèche, cyangwa se ukongeramo music, nabyo birakunda. Hanyuma rero kuko twe twamaze kubikura uburyo wasobanura filimi yawe, twamaze kureba uburyo wagabanya ijwi ririmo, ukarikodinga iryawe rikajyamo, ukabisobanura neza. Hanyuma rero wamaze kubikora neza, video yawe wayitunganyije, uraza ugakanda kano kuri download, maze video yawe ikagera muri gallery cyangwa se muri file yawe, ukaba wayauploadinga kuri social media zawe, haba kuri YouTube cyangwa se ahandi. Twabanye, nizeye ko wakoze subscribe, like, share na comment, ugafungura inzogera kugira ngo utazacikwa na video nziza z'ubutaha tukugezaho. Nimba ari ikibazo ufite cyangwa se igitekerezo, cyandika muri comment tukagufasha.